Buri gwanga nibyaliyo uri kura kafunzo ko munyanja ni warishwera nyamahunje gomunje kankai heka twaire munywanyi watata niho ndishwera nyamahunje gomunje ya wakumvisa karirimbo akaririmbo ndakumvise ariko kari kanogeye amatwi mu byukuri ariko ubwo kari kanogeye amatwi hari ibintu bimwe umuntu aba yumva bikamujya mu matwi ndetse bikanamunyura kuko numvise birimo insubirajwi insubirajambo ndetse n'umunege ariko ntabwo nsobanukiwe neza ntabwo ndasobanukirwa neza amagambo n'icyo bishatse kuvugaho icyo wavugaga icyo ari cyo ushobora kunsobanurira buriya namererwa neza iyo ndirimbo iri mu rurimi rw'urunyankore nk'uko twavuze ko turi mu bintu bya culture tuzatuzanamo imico itandukanye y'amahanga atandukanye yari umugabo w'umunyankore yari afite umukobwa mwiza cyane bamwita Gomunjeya ariko uwo mukobwa arwanirwa n'abasore babiri bamurambagiza kandi abo basore se wabo yari inshuti n'uwo se wa Gomunjeya noneho aravuga ati kudatera ishyari bano bahungu babiri kandi ari abana b'inshuti yanjye reka ngire icyo nkora arabahamagara ajya ku mazi afata agati nk'uko akafunzo agashyira mu nyanja yicara hakurya y'inyanja aravuga ati umuntu uri bwoge akagenda akazana kariya katsi kari mu nyanja akakanzanira aho ndi hano niwe uri butware umukobwa wanjye ni akarimbo ko mu kinyankore nuko byasobanuraga rero turasobanukiwe kandi turabyumvise neza icyo twabona twavugaho nuko dusigasire umuco nyarwanda buri gwanga nibyaliyo.